Muraho neza ikazi nanone kuri YouTube channel yacu. Uyu munsi tugiye kuganira ku buryo waha imfashabere umwana wawe kuva yuzuye amezi atandatu kugeza ageze nibura ku gihe cy'umwaka. Ese nibiki naheraho? Ese nabimuha gute? Ese nibiki nakwirinda? Ese mafunguro afata buri munsi abagizwe nibiki? Ibyo byose nibyo tugiye kuganiraho kuri uyu munsi. Muri kumwe na Dr. Gasangwa Patrick, mbakangurira gukora subscribe kuri YouTube channel yacu kugira ngo ama video dushyizeho mujye muyabona ku gihe mukakoreshejwe notification. Murakoze cyane, ibyo nibyo tujye kuganiraho muri aka kanya. Mugihe rero umwana ubundi akijeje cy' amezi atandatu abageze igihe cyo gufatangira gufata imfashabere, ariko nanone kumwonsa ntabwo biba bihagaze, akomeza kugenda afate amashereka ariko tukamwunganira n'imfashabere. Ibyo nibyo tugiye kureba nk'uko amategeko cyangwa nk'uko amabwiriza ya za Minisiteri y'Ubuzima yacu abivuga, agaragaza ko nibuze umwana agomba konka kugeza yujuje iminsi igihumbi. Hano rero tujye kureba ingenzi wakoresha nk'imfashabere bitewe n'ikigero umwana wawe agezeho. Duhereye ku mwana ugitanye kugeza igihe umwana nimba ageze hagati y'amezi atandatu kugeza agize amezi umunani, se namuha iki? Icyo tugomba kumenya ni ukumuha intungamubiri zujuje, harimo ibyubaka umubiri, ibitera imbaraga ndetse n'ibirinda indwara. Mu binyampeke ushobora kumuha ingano, umuceri, ariko ibi byose ukabikoramo igikoma kuko ibi twasanze bigira igikoma cyiza. Hari imbuto ushobora kumara kino gihe: avoka, imineke, ibinyomoro. Imboga ushobora kumuha, ushobora kumuha karoti, epinari, urunyogwe, ibitonore. Proteine ushobora kumuha nk'inyama y'inkoko cyangwa ukamuha tofu. Ibiva ku mata ushobora kumuha yawurute ikoze mu mata, ariko ukibuka kumuha ibi byose biseye. Uvuga ngo bisaba kuba ufite ka burenda gasya bino byose. Urugero nk'umuceri cyangwa se n'ingano, igikoma cyabyo aba ari cyiza kuri uyu mwana kurenza ibindi bikoma byose wamuha. Ni wa mwana uri hagati y'amezi atandatu kugera ku mezi umunani. Ibiryo by'uyu mwana ntago bikarangwa ndetse n'umunyu si na ngombwa, kubera ko niba ushyizemo umunyu mwinshi azatangira kumva biryoshye cyane. Ibiro bizatuma yanga amashereka kubera yo nta munyu mwinshi burimo. Ibiro mujye mubyitaho cyane. Ibiryo by'umwana uri mu hagati y'amezi atandatu n'umunani ntago bikarangwa n'umunyu, ugomba kuba ari muke cyane. Ibi mubikurikije umwana wanyu yamererwa neza. Ariko nanone kibuka ko ugomba kujya umuha kimwe kimwe, apana kubivanga, kugira ngo ubashe kumenya ibyo akunda kurusha ibindi, cyangwa se n'iby'umubiri we ushobora kwivumbura cyangwa se kugeraho ubwivumbure. Ariko nanone agataha ukibuka kumwonsa, ntabwo umuha bino ngo bibe bihagije ureke kumuha amashereka kuko ya minsi igihumbi ntarayige. Tugere ku kigero nanone cy'umwana nene, nimba ageze amezi umunani kugera ku mezi icumi, ese bwo nzamuha iki? Hano rero mu binyampeke uzamuha umuceri, ingano n'amasaka ushobora kuyamuha, ariko ibi byose umuha igikoma. Imbuto ni zari twa nyaruguru: avoka, imineke, ibinyomoro, amacunga, watermeloni, ipapayi ndetse n'inkeri zibonye. Imboga ushobora kumuha karoti, puwavuro, epinari, urunyogwe, ibitonore, intoryi, ibibiringanya, igitunguru, amashu, ibirayi, ibihumyo. Proteine ushobora kumuha inyama y'inkoko, umuhondo w'igi n'umuhondo, n'inyama y'inka hano ushobora kuyimuha. Iva ku mata ushobora kumuha yawurute ndetse na foromaje ubashe kuyibona wayimuha. Ariko uyu nawe ibye biribwa biseye, gusa uko agenda amera amenyo ushaka kumuha nk'ikinyomoro akakinyunyuza,
mbese tanye ndetse kino gihe ni cyagiye utanye no kumumenyereza kwitamika ndetse akaba yafata n'ikiko nawe akaba yatangira nyine kwirira n'umwana ugeze hagati y'amezi 10 kugera kuri 12 kugeza yujuje umwaka uyu mwana nawe abatangiye kuba mukuru hano yabayemeye no kuba yarya ibintu nk'ibyo bakuru ariko ibyo aba wirinze kumuha imyumbati umutsima w'ibigori iryi ryose nawe hano dukomeza kumuha umuhondo w'igi kugeza nibura yujuje umwaka indimu n'ibindi bintu birimo acide ntabwo no mwana aba yemereye kubirya indimu umva ko mugomba kujya muzirinda ibyo kuyebye hano urabinomba ariko cyane cyane abatangiye no kumenya guhekenya urumva ko iyo umwana ageze amezi 12 yemerewe abemerewe kunywa amata gusa mbere yuko n'ibyo kurya bye ntabwo ugomba kubikaranga nubwo arya nk'ibyo bakuru mbere yuko ukaranga banze ukureho ibye cyase mu byuka batonyangirizamo utuvuta duke cyane numva ko umwana ageze amezi 10 kugeza ku mwaka ibintu byose yemeye kubirya nk'ibyo bakure ko ntukamukarangire mbere yuko karanga abanze ukureho ibye ariko neneho wirinde kumuha umunyumbati n'umutsima w'ibigori ubyirinde ikitonderwa rero ntimugaho ntuzaha umwana utaragira umwaka imitobe y'imbuto zakureye mu nganda kuri buri gaburo rye ujye umuha n'utuzi dusukuye ntacyo dutwaye ikindi mbere y'uko umwana aryama ni byiza kumwonsa kuko amashereka aba ari ingenzi nuva ngo ku manywa wajya umuha yamfasha bere ariko ninjoro ukamuha amashereka igihe aryamye ikindi byo kurya byo mu nganda nka za porridge za cerelake nabyo ushaka kubimuha guhera kuri amezi 6 kuko aba ari yahagenewe ariko akenshi niba uyu munsi wenda wamuhaye ibyo kurya byo mu nganda ejo uzamuha ibyo watetse kugira ngo wirinde ko cyangwa ubashe kumenya ibyamugwe nabi cyangwa se iby'umubiri we wivumbuye ntabwo ari byiza kubimuha uyu munsi byose ukabivangavanga kugira ngo ntuzamenye ibimugwa nabi ni byiza mu uyu munsi byo mu nganda then ejo umuhe ibyo witeke ikindi buki ntabwo bwemeye kuba umwana utarageza igihe cy'umwaka rero murumva ko umwana yemereye kurya ibyo kurya byose cyane cyane ibyubaka umubiri ibitera imbaraga ibirinda indwara ukamuha imboga ndetse zinanyuranye nkuko twagiye tubona haruguru ushobora kumuha ibikomoka ku matungo bimuha poroteyine inyama z'inkoko z'umweru n'ibindi ariko ndukibuka kumuha amashereka kuko umwana aba agomba konka kugeza yujuje ya minsi 1000 murakoze cyane mwari kumwe na Dr. Gasangwa Patrick mbakangura gukomeza gukora subscribe kuri YouTube channel yacu kugira ngo mujye mubona n'izindi video tuzabashyiraho mu minsi izaza murakoze cyane.